Ufite nyashi, njye nta kintu byaba bimbwiye tu. Nakurekera umujika ukamutwara, ariko ntabwo nagira complexe ngo ntabwo mfite nyashi, ngo mfite ikibazo cy'ikisi. Hari abantu bakunda ubusize bwacu, bazabugwa inyuma. Ba papa banyu, ba daddy banyu baradukunda, mwe mwebwe nta nubwo mushyushye. Ayo mabogisa ni ayiki? Rega buriya nkatwe tujya kubomora hanze, iyo wambaye boxer uba uvanamo ipantaro, ukavanamo Hari n'igihe boxer. uyibagirirwa. Noneho Niyo mpamvu njyewe buriya, njyewe ubundi ipantaro ntabwo njya nyireta hano, narabibabwiye, ariko ubu iyo ndi burare nsigaye nyikura. Wiyambura. Hari izaje zitwa Calvin Klein. Boxer. Iza ni iz'abakire, umva ni n'ayo mazina. Ni ka kandi kaba kagufashe nyine. Izo ni iz'abagore. Oya, ntabwo ari iz'abagore. Urugero ziba zijya kumera nk'izi. Neze mwe ko muri abanyamakuru, mwebwe iyo tubica niba yabahembye. Ariko nawe muba mwayakoreye. Ni ukuvuga ngo boxer njyewe rwose kuyambara ndayambara, ariko hari igihe kubangamira kongera kuyambara iki, hari igihe biba ngombwa ufite speed waraye nko ku ndangamiro Noneho, ukayibagirirwa. Yaka. Uzi boxer amaze guta ku ndangamiro ni nyinshi. Noneho kera mu gihe cyacu hari izo bitaga vipi, noneho yajyaga gusaza ugasigara wambaye umushumi wonyine hejuru, icyo hasi cyaragiye. Kigira vibe zikaba ese kuki uhora wishimye ubundi? None se ko nta kintu kibabaje? Iyi si yararakaye, wirakariye yaguha nyoko. Rwari nakubwiye ngo navuze ko niwongera kunkubita umugongo ngukora iki? Ariko ubona wankubita nahita niruka. Hey y'all, come look at this. This is Real Educator Hub. Ntiwibagirwe gukora subscribe. Uzi ko ngiye gusoza ikiganiro cyanjye ngira ibyo bita inyurabwenge, ndakubaza ukansubiza, nkanakubwira ibintu cyangwa se ukabisubiramo. Tugende. Gira vuba vuba ariko. Uransubiramo ngo nishe ikibiri bibiri bibiri cya nyira bibiri bibiri mu murimo wa kabiri iki? Kuki abantu mwarushye arimo muvuga ibyo bintu? Njye ibyo bintu ntabwo nabivuga, ntabwo twarushye ibyo ngibyo. Ngo weshe iki? Vuga ibindi, mbaza imibare cyangwa ibiki, ibyo bya nyirabibiri bya nyirabibiri, oya. Hey y'all, come look at this. Ko nimbe igitabo cyanditsemo ngo ibaruwa Paul yandikiye, Paul mutagatifu yandikiye Abanyeroma, twebwe nk'Abanyarwanda iyo baruwa iraturebaho iki, ko binabujwe gusoma ibaruwa itagenewe? Iyo turimo kuyisoma ahubwo ubwabwe tuba turimo gukora amakosa, twagombye kujyanwa mu nkiko. Ati biranze kandi ubwo Real Madrid ari nako inwaborotsemo. Real ivuyemo. Inwaborotsemo. Ese iyo uvuze ngo ivuyemo, wumve inwaborotsemo. Hey y'all, come look at this. Rirahagurutse rije gushyira mu mahoro abigwa gucunaguza, nibarekere aho ngaho. Dayimoni ugucunaguza narekere aho ngaho. Kigali uzayikuramo, kuko Imana yavuganye nawe ikubwira inyuguti yitwa U. Uziyarurira, uzihaganyura, uzatebeza, uzambara, uzabyibuha, uzabaho, uzarama, uzateta, uzuri. Haleluya we! Hey y'all, come look at this. Uzi ko ngiye gusoza ikiganiro cyanjye ngira ibyo bita inyurabwenge, ndakubaza ukansubiza, nkanakubwira ibintu cyangwa se ukabisubiramo. Tugende. Gira vuba vuba ariko. Uransubiramo ngo nishe ikibiri bibiri bibiri cya nyira bibiri bibiri mu murimo wa kabiri iki? Kuki abantu mwarushye arimo muvuga ibyo bintu? Njye ibyo bintu ntabwo nabivuga, ntabwo twarushye ibyo ngibyo. Ngo weshe iki? Vuga ibindi, mbaza imibare cyangwa ibiki, ibyo bya nyirabibiri bya nyirabibiri, oya. Hey y'all, come look at this. Ese Nzovu, ntabwo ujya ukumbura girlfriend wawe wa kera mu myaka yawe? Inshuti yanjye benshi barashaje, abandi barapfuye. Mfite yakawe iki gihe wenyine. Girlfriend wawe. Mwite Miguel, reka mbatere iyi story.